kamavinga no media tere birayo byo kujya kumwenge kuko nari gumo shaba zabireke kurugaruka imbere za muri ikipe ari va Preta goka Andre Robertson ari nta bikunda rwose Robertson agara umupira kwa ande agati mu kibuga kwa Gusara Chamberlain pira utanga nabi cyane urarenga no kurengurwa n'ikipe ya Madrid suba baza Klopp kintu gitumye hagarara yavuga ko ari iki no kwihagararaho cyangwa guhagarara ku iki iyo no guhagarara no kwihagararaho biri ya no kwihagararaho Nacho Fernandez ajye kunegura umupira urenguye vavuba ayushyira hanze Roberto Firmino ku munota 88 biragana ku musozo Real Madrid tombora izaba ku musozo kwa gatanu tombora yuko amakipe azahura muri kimwe cya kane kirangiza eh biranda shubaga kuri Real Madrid ya Inter de Milan kigaragara cyo Madrid izajya mu Butaliyani Napoli Real Madrid Real Madrid izajya mu gihugu cy'Ubutaliyani Bayern Munich kombuzi ko kirimo kugenda ki none se kamaze kubaza fata Benfica fata por fata Benfica fata Inter fata Napoli fata Milan ari yagitwara irimo na nimwe ishwe fata Real Madrid fata Chelsea fata Man City fata na Bayern harimo iyo ngiye muri izo ngizo ni mukiri ya papa kerekana zikocorana ariko nazo ubwazo urumva ko kereta zikocoranye niyo zakocoranye imwe yagerayo yewe kuko Madrid zajya muri gutu Italiyani Bayern na Barca nako Bayern na Man City pira mu kibuga hagati kontra attack abasore b'ikipe ya Liverpool icyizere nicyo cya mbere umwuka wanyu murarwana Andre Robertson izi question oya ariko byashoboka humble technologies si musifuzi ko atari ku mukino ngo hagarare ubu ntibyajamo eh ari se kazi ya basoje match bagufitiye printers cameras gufasha gucunga umutekano mu biro ndetse no hanze amasukuni na manini cyane ama inch 18 bice 5 20 25 27 ibikoresho bya networking ama cables ama routers ama switch ama apps ndetse n'ama stabilizator amoko yose icyo gihe rero hagaze kuri 8 5 5 6 7 8 1 aho kwa rubuga rwa Tropical Plaza hagati imbere ya Demi niho bakorera yitwa Humble Technologies Limited iminota ibiri niyo yongeweho kugira ngo umukino urangire uyu mutozo w'ikipe ariko pura natekereza guhita akora mu impinduka muri iyi birise batarya umugu usukazanya ba defanseri niyo witwa Tsimikasi aje gusimbura Trent Alexander aje gusimbura Andre Robertson iyi niyo bita remplacement y'umujagara w'ubwonko Andre Robertson kaba avuyemo hinjiramo Kostas Tsimikasi bayita remplacement y'umujagara w'ubwonko hari undi muntu wagiye kwicara sigaye umunota umwe kugira ngo umukino urangire Eduard Camavinga arashaka igitego cya karindwi kineza cyane yagize match y'igitangaza imbere za Maria cyamisha teramo pa biranga umupira penalty ariko musifuza ati nacyabaye ni mukino umupira ikipe yakiriye hanjye mu buryo ni iki ikipe yakiriye muri buryo ni iyi ni Leipzig umugoro agiye kureba ko nakuboko ajya kuri penalty ayishyira mu cyaka bibe birindwe shaka ego komanda Tsimikasi niba bimuzanye se nacyaba ako kuba ukoze batatu ya bane ka takira te yupi au shiro kre ba pandeke au manura ko maboko arazamu ariko kugira ntanga imwe kuri Man City natangi Cody Gakpo arawukora hora tujeje Carvalho Fabio Carvalho na ukora ukirekana unaga simbuye Cody Gakpo na wari kwibaza hagiye bya muyobozi ngena agiye ni penalty wa muntu bure twaje kugikwita oya aho kugira ntanga imwe ya Man City natangiye ikaba ndaje gutera penalty cya karindwi ego ngo bare karindwi ko ari mubira muri uyu mwaka narabidukiye ariko nabwiye ni Man City birindwi kubusa Liverpool birindwi kubusa Real Madrid birindwi kuri bihe mayi icyo nzi cyo biriya birindwi yatsinze yayikora dore cyiza gitsimi kazi iyo bwaragira proje mu jagarara aho kugira ntangiriya yo kuri Man City yandi wavugaga ngo natanga iyi ngiyi erega njye nabuye mpaka n'iyo umusivizi yemeje ayanze ta check zovas
birarangira cyarimo kwitegereza shako ari penalty kipe yari Real Madrid Ramprasa wamushaka rubwonko ya Klopp mukoze ishaka gutuma Real Madrid yandika igitego cyakabiri wateranye imikino yo bibikaba birindwi yavuze ati mwamba bariye bikaba ibyo gusa mwitaye kumvikana n'abasifuzi agiye kwirebera sasa araza yiza uko mudaje agenda banza yirebere azabamba umudaje mwene wawe ikara barayizamu tsimikasi yawukoze kuba yawukoze ariko se ko wavuye ku ivi reba Van Dijk yakoze umupira ko wavuye ku ivi ukajya ku kaboko reba Van Dijk niwe wanjye nyine banje umupira banje kujya ku ivi yego ujya ku kaboko iraba penalty gute ntago mbizi jewe ntegeje umusibuzi yemeza ndemera ibyo oya nta penalty irimo hano iraba penalty gute se ndemera ibyo umusibuzi yemera jewe musifuza ati nta cyabaye tsimikasa robot ko ura umupira avuye ku ivi ubona kujya ku kaboko iraba penalty gute ndemera ibyo umusibuzi bemeye ubusabye urabyemeye ye none ariko ari penalty ngo ntago yari yo se kwa none tari penalty akasi niyo gute kandi yayemeye yakojeje akabo none se yayemeye kuzi bose asifuye katyo mutu umuhondo ntago yishyuhije tsinda kasi ramprasa bari umujagararo dori nkokora ntago yishyuhije tsinda kasi ni umutoza umujagararo uba muzonze tsinda kasi akoze ikora tsarya dari kuba mukuperereti nikato umuntu mu minota 2 match top umukino wahuza Real Madrid na Liverpool kaburangiye ari igitego kimwe ku busa ubu Carvalho ntabwo yakoze Real Madrid kaba Real Madrid kaba igeze mu kino kimwe cya kane kirangiza aha ngaha rero tomburi kazaba ku muso ku wa gatanu ubwo hazamenyekana uko aya makipe umunani asigaye azahura ubwo bizamenyekana rwose hari ikindi urenza jyewe narenzaho iki ko habuze kimwe ngo bigende bitese ibyo birinda musanzu ko ndemera bani cyane cyabane mu funi musamba ruzuye iva puratsinze birindwi nayo itsinzwe birindwi ugiye turashyira telefoni se gira magogo magogo turakira telefone twakira abantu nka batatu magogo aravuye magogo aravuga ngo soza kandi ubu ntakintu wa muhakanya yabwiye ngo soza udashoje mwasera kubera ko niwe bosi wawe magwaya turakira telefone nk'ebyiri ngo soza reka tubashimire rero tuzasubire ku munsi w'ejo nyuma y'urunana izatangira kwirangira